Reka tubanze tugusuhuze n'ubundi wowe shuti yacu, wowe uba waramaze gukora subscribe, wowe uba waramaze kwizera ko OTC-GROUP ari chano yawe, ari chano iguha makuru ubukeneye, ari chano ubutezeho byinshi cyane cyane nyine kubijyanye n'umushinga w'umushinga wa Pi Network. Yes, rero uyu munsi ni ku itariki ya 16 n'iz'ukwezi kwa 12 umwaka wo ni 2023 nk'uko bisanzwe tuje mu kiganiro muba mwateguriwe na OTC-GROUP TV mukakigezweho na Olivier. Yes, rero kuri iyi tariki n'ubundi tubanje kugusuhuza wowe wese nk'uko twabivugaga, wowe uba waramaze kutwereka icyizere n'urukundo ukaba warakoze kuri subscribe. Tugenda rwose tubona sabu nziza rwose ahuriwe wowe wese wumva warakoze subscribe, turagushimiye. Chano yacu, chano yanyu mukomeje kuyigaragariza ko muyikunda, kandi koko ni chano ya mbere ibaha amakuru meza muwa mukeneye, kandi ibyo byose tugenda tubibonera nyine mu rukundo mutwereka. Kuba ari chano rwose igiye kuzuza 10,000 twavuga ngo ni chano iri muri East Africa. Twavuga ngo OTC-GROUP itanga amakuru abantu bakeneye kandi bashaka kumenya, amakuru yizewe, amakuru abatari mu ibihuha n'ibikabyo. Ibyo rero uko mubidushimira, uko mubitwereka ko ari byo muba mukeneye, natwe turushaho kubashakira amakuru mu by'ukuri abafite proof, amakuru abafite igisobanuro, kandi tukayasesengura, tukayaha umwanya, tugasoma, dufata umwanya wacu uhagije wo kugira ngo Abanyarwanda, Abarundi, Abayugande, abari muri Congo, abari muri Kenya, abari mu bihugu bitandukanye bumva n'ikinyarwanda, mwese nyine amakuru tuba twabazaniye aze ari amakuru mukeneye kumenya, kandi amakuru abafasha kurushaho kunguka byinshi kuri uyu mushinga, cyane cyane ko ibyo ntitwabivuga twirengagije ko amakuru menshi twatangiye tuyatangira mu mbuga za WhatsApp. Njya nibuka ko hari abantu benshi cyane bajyaga bakoresha voice note zanjye, noneho amagroupe bazisharinzemo bakaba aribo bita ba Olivier bakajya bababwira ati Olivier kudaheruka kuduha amakuru, bazi ko Olivier wanyawe ari we bari kubibwira. Ariko ibyo ni ubufatanye bwacu namwe bwiza, iyo tubonye n'ibiganiro twakoze rwose ujya kubona ukabona bya trendinze cyane, byagiye bigera mu zindi groupe nyinshi, abantu babyishimiye bagenda babisharinga. Ni ikiba cyerekana ko nyine amakuru tubaha yabanyuze, amakuru tubaha muba muyizeye nk'amakuru meza, kandi amakuru abafasha, amakuru yagiye yubaka ibintu byinshi ku bantu bamenye umushinga wa Pi Network. Kandi tukavuga ngo aho tugeze uyu munsi ni ahantu ho kwishimira. Buriya iyo twatangiye uyu mushinga abantu benshi nyine basa nkaho bari mu rujiji, bari nk'ahantu hatari itoroshi, hatabona, ahantu hasa nk'ari umwijima, kuko abantu benshi nyine ni ibintu bari bumvise bwa mbere. Kubwira umuntu ngo wowe jya muri telefone yawe udownloading application ngo hanyuma ujye ukandaho rimwe ku munsi ngo bazajya baguha ibintu byitwa amafaranga cyangwa bizaba amafaranga, ibyo bintu kubibwira umuntu byumvise bwa mbere mu by'ukuri ni ibintu byari bigoye kugira ngo ibyo umubwiye bifate nkaho biri seriye kubera ubimubwiye. Noneho akeshi wowe wabimubwiye nawe nta makuru bifiteho, ugasanga abantu nk'ijana babwiranye ibintu buri wese atazi adasobanukiwe, ariko kuko yabwiwe n'umuntu wumva ari inshuti ye agapfa kubyumva akabijyamo. Ariko iyo motivation yako kanya ntibe ari motivation yazatuma akomeza kubigumamo cyangwa se gukomeza kubikora. Ariko noneho nyuma yakumva wenda abantu bahozaho ijwi, bahozaho ubusobanuro, bahozaho iyo motivation yo kukubwira ngo kanda bimeze gutya, imbere hameze gutya, donc tukavuga ngo wenda yaba ari twebwe nka OTC-GROUP n'abandi barahari bavugaga n'uyu munsi bakivuga, twese wenda twavuga ngo amakuru y'umushinga wa Pi Network yagiye avugwa cyane, hanyuma na ba bandi bari bashya, ba bandi batari basobanukiwe
Yes, uyu munsi reka twishimire ko twe nka OTC Group Online Training Center n'abantu baba batazi wenda mu magambo maremare igisobanuro cya OTC Group ni Online Training Center Group. Yes, ubwo niryo zina twahaye iyi channel yacu cyangwa group yacu bitewe n'intego nyine. Intego zacu kwari ugutraininga abantu benshi ni train to trainer. To trainers nukuvuga ngo kandi byagezweho ndibuka ko tukinjira muri uyu mushinga gye ndi mu bantu bafashije abantu benshi kwinjira kandi mbona nabanyinjiriraho benshi cyane bivuze ngo rero abo ninjizaga naranabatrainingaga ariho wenda wasangaga nk'umuntu tuvuga urugero rworoshye nko guhindura password hari umuntu utaruzi n'inzira bicamo ako kantu muribuka abantu twatangiranye twafataga screenshot tukavuga ngo dore uko uhindura password ushyiraho igiceri cy'ijana ukajyaha iyi ni screenshot ukongera ukajya ukongera ukajya ibyo tukabitraining abantu benshi benshi cyane mu magroupe nabo ejo bakaba bashinze groupe zabo nabo bari gutraining abandi binjije so byaje kurangira rero abantu benshi benshi babaye aba expert tukazana amakuru twasomye hirya no hino ku muri Twitter n'ahandi yatandukanye bakabona sources z'amakuru ejo nabo bakajyayo bagasoma n'ibirenze ibyo twe twasomye yes tugenda duhana motivation ibintu birakura none doraho bigeze yes rero aho twariho dushimira uruhare rw'abantu twazamukanye ku makuru ya P Network buriya namwe uko mudukurikirana uko mutushimira uko mutubwira courage mukomeze mukore amakuru yanyu turayakunda ibyo byose ni motivation kuko iyo ukora ikintu wumva ko hari umuntu ukikurikiranye ugiha agaciro biguha imbaraga zo kugitunganya neza ejo ukamushakira none amakuru arushijeho kuba meza amakuru y'ingirakamaro yes reka aho tuharenge rero twigarukire ku ntego y'amakuru n'ubundi twari dufite nkuko mwayimumaze kubibona twatangiranye na image kwereka ibihugu byinshi biri muri P Network ndetse n'amaretre atandukanye ari amaretre atandukanye rero mwagiye mu isomera cyangwa mwagiye muyabona uwaba atayabonye neza yakongera agakora akanasubira inyuma agakora back akanayareba neza n'uwenda nubwo abadasomeka cyane ariko twe tuba tuyafite mu buryo butuma asomeka ni ukuvuga ngo ari amaretre mwariho mubona na amaretre yasobanuraga yuko hari uburenganzira buriho busabwa ikigo gikomeye cyo muri Amerika gishinzwe gutanga uburenganzira bw'amasoko y'ubucuruzi ibyo bita ipatante wenda inaha niko tubyita wenda abacuruzi bagenzi banjye niba bahari barabizi murabizi cyane natwe twese turayishyura nange hari ipatante nishyura buri mwaka ni ipatante bikwemerera nyine gukora ubucuruzi mu mugi runaka gukora akazi runaka n'ukuvuga ngo ukayihabwa ukishyura nyine amafaranga bari ngombwa mu kigo cy'imisoro kiba gishinzwe kumenyekanisha yuko nyine uri umucuruzi wemewe nubwo bucuruzi ukora bukaba buzwi rero hano ari amaretre mwabonaga na amaretre yari ariho agaragaza umugabo witwa Karen wo muri Amerika yanditse nyine yandikira kiriya kigo gishinzwe gutanga ibyangombwa by'ubucuruzi agaragaza company yuko yitwa yayise niba ari Consensus Company nukwangu ariko mu ijambo yayise yashyizemo P nyine arabisobanura asobanura rero ibyo za service ziwe murabona ko harimo goods and service ibyo byose rero we yabigaragaje nk'ibyo asabira nyine cyangombwa cy'ubucuruzi hariya muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika yese rero ayo akaba ari amakuru meza urumva iyo abantu b'abakire bakomeye bafite ijambo rikomeye mu bucuruzi bemera gutanga imbaraga zabo bakagaragaza umwete n'ubushake bwo kugenda babona ibyangombwa bizashyigikira uyu mushinga mu bucuruzi bwabo ibyo byose nyine ni bya bindi tugarukaho buri munsi tuvuga ngo uyu ni umushinga ucyubakwa ariko ni umushinga ufite fondasi ikomeye
y'ejo hazaza, kuko wabanje kubaka fondasiyo mbere yo kugira ibindi bindi ujyamo. Yes, tugaruka rero kuri aya makuru yacu nyine kuri itariki ya 13 n'ubundi nk'uko mwabibonye dufite homepage zacu zahindutse muri mu matelefone kuri app zacu. Mwamaze kubona neza ko baduhaye indi message isobanura Fireside Forum akaba ari ihuriro ry'ubucuruzi, nabwo nyine bugiye kuba burushaho kubakwa bukaba launched bukagaragazwa, aho nubundi tuhasanga uruhurirane rw'abacuruzi, uruhurirane rw'ibikorwa bisa nkaho ari nka bimwe by'imurikagurishwa. Yes, tukiraho rero hano naho twaberekaga ibihugu ngira ngo uyu munsi hari abantu benshi baba batarasobanukirwa ngo bumve ibihugu biri muri pi wundi ni ibingana gute. Uyu munsi rero babishyira ku rutonde bakavuga ko ni hafi ibihugu byose bigize isi biri mu mushinga wa pi network, bifite abakominote muri pi network. Ibyo rero bikavugwa yuko ni zimwe mu mbaraga nyine uyu mushinga ufite, ni bimwe mu mbaraga uyu mushinga ugenderaho byo kuba ejo nejo bundi paiza abayigaragaje ahantu hose, nkuko nyine n'ubundi tugenda tubona ko iri kugenda inoza ubucuruzi bwayo, imishinga yayo ishingiye ku bucuruzi, cyane cyane ko nyine ubucuruzi nibwo buribanze. Ntago abantu bakwiye kwitega mbere na mbere bimwe bita ku exchanginga, wanguje uzafata pa uje ku exchanginga mu mafaranga runaka, oya. Hano icyambere biteze ni ubucuruzi buhahirana kandi bwunguka. Ubucuruzi bwunguka mu buryo busanzwe, urazi ko ubucuruzi bwunguka mu buryo busanzwe ni ukuvuga ngo burarangura, bukanacuruza, bukanishyura imisoro, mbese hari ibikorwa byose bituma ubwo bucuruzi bugira uruhare kuri nyirabwo wabukoze, ndetse no ku gihugu no kuri sosiyete muri rusange. Ugasanga ubwo nibwo bucuruzi nyine bukenewe, ni nabwo wenda twavuga ngo ubwo bucuruzi nibuza kuzobakwa neza buzakundwa cyane, bukundwe n'amaguverinoma, bukundwe n'amareta, bukundwe n'abikorera ku giti cyabo, bukundwe na buri wese, kuko nyine buri mu mucyo. Yes, niho muza gusanga rero turiho tunabona. Iyo ugiye hari abita muri brainstorming, muzi ko ari mu maproje hariya aba ari upcoming, harimwo amaproje menshi abatandukanye muhasanga, ariko igitangaje nuko harimwo proje yitwa USDP. Iyo proje rero igenda igaragaza nyine ko ubwayo yo izakoresha amafaranga asanzwe y'amadolari ariko yivunja ku idolari. Urumva ni USD na amafaranga y'amanyamerika ariko yivunja kuri pi. Urumva iyo digital izaba ari umushinga wujuje ibyangombwa ugaragaza ko nk'uko amadolari yakoraga ariko niyo pi izabikora. Yes, ubwo rero ibyo ni ibiba bigaragaza zambaraga kubaka umushinga ugiye ufite ufite testimonies nyinshi, ubuhamya cyangwa se ibihamya byinshi yuko ari umushinga uri seriye, ari umushinga ufite icyizere cy'ejo hazaza. Yes, rero wenda twihuse twagerageje no kuba muzamwihangana amakuru yacu tugenda tuyanyuramo kugira ngo turebe ko tubahereza igice, kuko kuvuga topic imwe ntitwabishobora, hari abari amakuru menshi dushaka ko mumenya, mugenda mumenyaho ibivugwa. Yes, nkuko rero mwabibonye muri Fireside Forum yacu, bagiye badutangariza nyine bimwe mu bihugu byagiye bibonekamo abantu, nubwo batabishyiramo byose ariko bagiye bafata amasamples akerekana abantu babaye interested cyane mu kugaragaza ko bashyigikiye umushinga wa P Network muri payment zabo ku mastock yabatandukanye. Ibi nyine tubibutse ko ari bya bindi bari baduteguje, ubundi bari bavuze yuko nyuma y'itariki ya 11 kandi mujye mukurikirana ibintu tuba twababwiye, abagabo baba bari serious kabisa. Nukuvuga ngo bari bavuze ko nyuma y'itariki 11 nyine bazatwereka amastores ya bamwe mu bapioneers bagiye bagira uruhare mu kugaragaza amastock yabo y'ubucuruzi. Yes, rero ikintu gitangaje ari nacyo nifuje ko ndi bukoreho background, aricyo ndi bukoreho cover y'iki kiganiro, naha ngaha turi.
Murabona decentralization moderation bakanagaraga muri yo niho baduhayemo nyina iriya Fireside Forum baduha n'andi makuru wenda ariyo yo ari muri app muri P mining muraza kuyibona ni ureba kuri screen yawe urahabonamo amakuru ari muri parite ebyiri ariko wenda twivugira ari muri Fireside Forum nandara hari ari interest asobanura ibintu byinshi wenda ufite umwanya arajya yayisomere ariko twigarukiye ahanga sasa ni ukuvuga ngo muri iyi Fireside Forum hari ibigo bikomeye cyane bifite izina rihambaye bagaragaje bene data bavandimwe reka tuvuge kuri iki kintu ubundi umuntu uyu munsi akubwiye ngo uruganda rwa Toyota ku isi rukoranye nawe rugiranye kontra nawe ruguhaye amasezerano y'imikoranire ni ukuvuga ngo ahantu hose wajya ku isi ugakomanga uvuga ngo nkorana n'uruganda rwa Toyota rukora amamodoka kuko Toyota ni marike izi ku isi mu myaka irenga mirongo icyo ni kimwe umuntu akongera akakubwira ati jyewe nkorana n'isoko rya Amazone ni isoko ryamamaye cyane muri Amerika ndetse n'i Burayi kubera ko niryo soko ryanavutse mbere ya Alibaba kandi niryo soko no muri statistique z'ubukungu niryo soko rikize cyane rya Yuri Amugabo Dezos w'umunyamerika ni ukuvuga ngo kuba uyu munsi naryo rigaragara muri forum y'imikoranire ishobora kuzisanga ikoreshwa muri P network icyo ni ikintu wavuga itsi wawe nabyo byagizweho none reka rero tujye kuri nyirizina kwa kizigenza witwa Alibaba Group iyo tuvuze Alibaba Group ubwo tuba twashyizemo Ubushinwa bwose kuko uyu munsi ufashe isoko ry'Ubushinwa warisanga muri Alibaba kuba ngo bya bintu byose bibaho ku isi nayo mamodoka abari arimo n'ibyombo birimo umva ikintu cyose uzi kibaho cy'ubucuruzi muri Alibaba kirahari ukibure muri Alibaba wanagisanga muri Amazon bivuze ngo be serious uyu mugabo aramutse kuko uko turi kuyibona muri Fireside Forum aba bafatanya bikorwa ibi bigo bikomeye bikaba biri muri bimwe mu bizaba byitabira uyu mushinga mu mikoranire bavandimwe hazacu umuntu wambaye ahangaha niho bavuga ngo kabakabaye wa mugani wa musore ngo kabaye ibi bintu rero ni bimwe mu bintu bikomeye cyane byazahita bitrendinga n'umuntu utarabimenye n'ubimenye icyo gihe agasigara yirukanka n'amaguru ameze nk'uri kwirukanka inyuma y'indege yafashe yageze mu kirere kandi ntiwayifata indege yageze mu kirere nubwo cyaba ari igitogotogo bakubwiye ngo ukirukanka inyuma ntiwagishobora rero indege yageze mu kirere yo ntaho wahurira nayo yes ibyo ni ibigo bikomeye none ongeraho ikindi kigo cy'umuherwe cy'umuntu ufite izina rikomeye cy'umuntu wamamaye cy'umuntu uvuga rikijyana uyu munsi Elon Musk ni umwe mu bantu bavuga rikijyana ku bijyanye n'ubucuruzi ni umu influence ukomeye cyane urabona ko ikigo kiwe nacyo kiri mu bigo biri muri uyu mushinga byahawe nayo nabyo umwanya ukomeye wo kwigaragaza iki kigo cyitwa Tesla Tesla rero ifite ibintu bya technology bihambaye yaba ari za modoka z'ikoranabuhanga yaba ari amatelefone y'ikoranabuhanga n'ibindi urumva kuba nawe ari umwe mu bafatanya bikorwa ari umwe mu bashobora kwigaragaza ahangaha ni ikintu gikomeye cyane tutareka gushimira ko aba bagabo bakoze ibintu bihambaye do n'ukuvuga ngo byonyine ufashe ibi bigo maze kuvuga hano hejuru ukabihuza n'uyu mushinga wa P network ibindi byose bisigaye bimwe wowe utekereza yego ni nko kuvuga ngo ibindi byose byari bisigaye wowe ugifata nkaho bitashoboka wajya wisanga wabishyizeho wavivuye ngo ibi birashoboka noneho rero tukongera wenda tukivugira kuri kizigenza wundi witwa Microsoft murabizi ko ari yo muherwe ukomeye ufite ijambo
wanatanze aba bana bose mu kibuga, Bill Gates niwe kizigenza nawe mu bakire kandi ufite technology ikomeye mu bintu byinshi. Rero ufata aba bantu, fata izi nganda, fata ibi bigo, ubihuze n'uyu mushinga wa P Network. Mu by'ukuri izi ni imbaraga, izi ni imbaraga, ni igisobanuro gikomeye cy'uyu mushinga. Wenda amakuru mba niyumviye ku muhanda, amakuru yayandi ahita yirukanka, hari n'abakubwira ko kiriya giciro cya GCV twe tubona ari igitonyanga. Hari abakubwira ukuntu pishobora no kujya kuri miliyoni inarenga. Hari abakubwira ukuntu nibigenda bihindagurika, bikagenda guhindagurika, mvuga ni ukuvuga ni uburyo isi yose izagenda irushaho kwakira gukoresha uyu mushinga, agaciro kayo kakazamuka, agaciro kayo kakazamuka. Baba bafite target igihe pizza bifite users bangana na miliyoni ijana, igihe pizza agira abantu bangana na miliyari imwe. Muzi ku isi yose ituwe na miliyari zirindwi, ngira ngo niba ntibeshye. Ni ukuvuga ngo wibaze rero abo bantu, ese ahubwo mujya mwibuka ko buriya ari nkaho pimwe yubakiwe umuntu muri ku isi cyangwa pi eshatu. Bivuze ngo rero kugira ngo nukuvuga ngo wowe izo wa mining izo wazisanga ufite, nukuvuga ngo uzifite kubw'abantu muturanye, uzifite kubw'igihugu cyawe, uzifite kubw'abantu bose ushobora kuzafasha, kuzagirira neza, kuzubakira ibikorwa, kuzakora iterambere. Ukuvuga ngo bya bikorwa byiza byinshi bishobora kubaho kubera wowe muri sosiyete yawe urimo, kubera wowe aho utuye, kubera wowe igihugu urimo. Niyo mpamvu nyine pi uyu munsi yabaye ubukombe mu bihugu byose. Yesi tukubwira rero ngo aya makuru ni meza, uyu munsi turi kuvuga ari kugaragara, abenshi babibaza se ibintu bikomeye biri hehe. Urabona ko muri Fireside Forum n'amamodoka ahenze arimo, baba yagaragaje ko ashoboka. Wibuke ko uyu munsi baba bakiri mu bintu bisa nko ku branding, nko campaign, ariko ujye utinya ikintu kiri mu imbaraga z'amafaranga, kiri mu imbaraga z'abanyabushobozi, kubukire. Kandi noneho bakavuga bati turi kubaka ibizagira ejo heza, bigakomeza bikagera kure hashoboka. Yesi cyama modoka gusa rero muri forum n'inzozi z'abafite amazu baberekana ko bishoboka. Hari amakampani akomeye yiteguye kubaka, ndumva niba narabyitegereje neza ejo bundi nahoze mbona CB nayo iri kuvuga yuko ngo ukeneye ngo aba injiniyeri bazubakira ba CB ba amazu. Mu by'ukuri bira nabyo ni ibintu byiza biramutse bibaye koko, bikaba ari ibiri mu mvugo ngiro, atari motivation gusa, tukabibona koko byabaye ingiro. Nubwo gusoyita wumva ko bikomeye, kwibaza ngo mbese koko kubakira inzu abantu, fera beto, isima, abo ba injeniyeri, buri kimwe cyose, uburyo tuzi nzihenze kugira ngo uzayigereho, cyangwa se n'icyo kibanza iri bwubakweho, noneho bikirengerwa na company yitwa CB kandi kishyurwa muri P Network. Mu by'ukuri twababwira ngo kuraje kuri iyo myiteguro cyangwa se izo ngamba mushaka kugaragaza bibaye bigezweho koko. Natwe turi hano nka OTC-GROUP nk'ikinyamakuru gikunzwe n'abantu benshi kandi kiba gitoza amakuru atandukanye kuri uyu mushinga. Ubwo nyine uko muzagenda mwigaragaza, amakuru yanyu tuzagenda tuyabona tuyabwira n'abakunzi ba OTC-GROUP, all pioneers baba bakurikiranye amakuru. Ariko tukavuga ngo reka twizere ko nyine atari ibintu by'ibipapuro muba mwagaragaje, ahubwo koko muzabishyira mu ngiro, tukabibona abapayoniya bakishima, bakamenya ko CB koko ibyivuga atari amagambo gusa, ahubwo harimo n'ibikorwa. Yes, ubwo mwaba muri Abanyafurika namwe nyine mukoze umuhigo mwiza. Dukomeza tubona muri Fireside Forum, murabona ibihugu bya Philippines, bya Indonesia, ndetse bagiye bafata n'amasamples atandukanye. Urabona nk'uyu we n'uwo muri Benin, uyu mumama nawe ufite ubucuruzi bwe yikorera, urabona ni restaurant.
ubwo rero nawe nyine urabona ko yiyamamaje rwose ati nanjye ndahari. So bivuze ngo rero ubu ni ubucuruzi bwagiye bwerekana ko abantu bo mu nzego zose, yaba ari abacuruzi batoya, abacuruzi banini, abacuruzi bafite ibicuruzwa bikomeye, bafite ibyoroheje, bose bahawe ikaze. Kandi mwibuke ko turacyari mu itangiriro, mu ikubitiro. Uyu munsi uyu mushinga aho ugenda ugana ugaragaza ko nyine ni umushinga uzubaka ibintu bihambaye, ibintu biremereye. Kandi nyine tukubwira wowe wamaze kumenya ko mu by'ukuri ukwiye guhora uri self motivated, ni ukuvuga ngo ubwawe ukwiye kwiha icyizere, ukwiye kwiha imbaraga muri uyu mushinga, cyane cyane ko amakuru awugize, amakuru atuma ukwiye kuba umunyembaraga kuri wo arahari. Yes, rero iyi nayo ni P-First Pay bagaragaje, iyi nayo ni loko e-commerce. Abana bavuze ngo P2P car ni Mamuju, ndakeka ari muri biriya bihugu n'undi bya Indonesia. Ni ukuvuga ngo rero baracyagaragaza ko muri Folum harimo ibicuruzwa bitandukanye, harimo inzozi zawe, harimo inzozi zanjye. Rero n'imodoka nk'iyi bavuze ngo ni zeru n'igice kimwe ariko bagenzi hazaca umuntu wambaye zeru n'igice kimwe cyapaye ku modoka nk'iriya. Ubundi busanzwe ubwo tuyibariye mu mafaranga y'inaha iwacu yabihagaze muri za miliyoni 45 gutyo, ariko ukayishyura zeru n'igice kimwe. Yes, ayo ni amakuru rero y'ibivugwa. Reka twirebere nyine n'abandi, urabona aba nabo ni Indonesia n'ubundi uko twabivugaga. Yes, abo ni abacuruzi nabo bicururiza ubucuruzi busanzwe burimwo ibiribwa, nabo nyine bigaragaje cyane. Tubibutsa ko iyi ni butter trade cyangwa butter basic trade, intangiriro nyine z'ubucuruzi burenga imipaka, aribwo nyine buri kubakwa, buri gutegurwa, ku buryo uyu munsi uzajya uri mu gihugu cyawe runaka ukaba watumiza ibintu mu Buhinde, watumiza ibintu muri Singapore, muri Vietnam, muri China. Yes, kampani zawugenewe zihari nyine zikagufasha. Tukwibutsa ko OTC-GROUP ifite kampani yitwa Kigali Hot Market Limited, akaba ari imwe muri kampani nyine iri facilitator mu kuba izaba nayo yakurangurira ibicuruzwa bitandukanye. Ndetse n'uyu munsi niko kazi dukora, tuba dushobora gufatanya nawe, tugakora icyo bita good sources. Ni ukuvuga ngo ni uburyo bwo kugufasha kubona ibicuruzwa ukeneye, hanyuma tukanagufasha kubikugurira, tukanabikuzanira. Yes, rero ni amakuru meza tuba tukugezaho ari muri uyu mushinga. Tunakubwira ngo ejo n'ejo bundi ibyiza biri imbere, kandi uyu mushinga aho ugeze ukora twavuga ngo ni heza. Ubwo uburyo bwose tugenda tubonamo amakuru awugize, amakuru awubatse, ni ibireme icyizere, ni ibitanga imbaraga ku muntu wese wawumenye. Ariko noneho natangaye, nagiye kubona mbona rwose no muri Sudani. Ubundi Sudani ntabwo abantu benshi bakunze kuyimenya, bayizi nk'igihugu cyagiye kibamo ibibazo nabyo bitoroshye, ariko kubona nabo hari abantu rwose babona nk'uyu mugabo nawe n'uwo muri Sudani yamenye pay, yavuze ati aha ngaha nanjye mushobora kunyishyura mukoresheje pay. Ana ndabona ari gucuruza ibintu bimeze nk'ubunyobwa. Yes, urumva nawe ntiyatanzwe, ni umucuruzi nyine wo muri kiriya gihugu cya Sudan, nawe wari uriho agaragaza yuko yiteguye kuba yakwishyurwa muri Bitcoin. Yes, kubigaragara rero aya ni amakuru gusa aba ari meza, ni amakuru arushaho gutanga imbaraga ku muntu wese uri muri uyu mushinga. Tukubwira ngo igihari ni kimwe gusa, komeza urinde ifunguzo zawe. Turiho turabategura ikindi kiganiro kivuga ku bantu batarabona KYC by'umwihariko. Gusa uyu munsi tubigarutseho gato ku yandi makuru ariho agaragara, nuko abantu batarabona KYC, abantu bagifite pay zabo zitaraba migrated, ni ukuvuga ngo abo bantu bose kubatimira, kubatekerezaho, cyane cyane ko kugira ngo open mainnet izafunguke igende igerweho, nuko ibyo byose bigomba guhabwa agaciro. Abapayoniya bose bakwiye kuba babona pay zabo, isoko rigakora nyine rifite abantu benshi, kuko wibuke ko kugira ngo isoko riryohe
n'ubwishi bw'abarikoresha, n'ubwishi bw'ibicuruzwa biririmo. Ibyo byose rero bigomba kuba bikanagerwaho kubera buri mupayoniya wese yishimye kandi nyine afite pay ziwe nk'umuntu wazikoreye, nk'umuntu wazivunikiye. Yes, dukomeza tukubwira rero ngo ibyo tuzabigarukaho mu nkuru zindi, aho Dr. Nicolas nyine yongeye kubitangaza vuba aha, avuga ko ibyo bikorwa bijyanye na KYC ndetse na migrations z'abantu batarabona pay ku available balance, abo bose nyine bari kubitekerezaho kandi vuba aha bagiye kubona igisubizo. Reka twizere ko wowe utarabona KYC ukomeza kwihangana ugakomera, ibyiza biri imbere. Humura, yatangije umurimo mwiza n'Imana, ibyo yibwira kukugirira n'ibyiza si bibi. Komeza uyizere, uyigirire icyizere, umugisha wawe ntaho uzajya. Yes, iyi ni OTC-GROUP rero tukubwira ngo turagukunda n'Imana natwe iradukunda, hanyuma ibyiza biri imbere. Imana ikiturinze, tuzagaruka mu kindi kiganiro. Hanyuma utarakora subscribe, dusoze tukubwira ngo ukwiye kuyikora, ndetse ikiganiro cyakubereye cyiza wagisharinga inshuti zawe zose zikunda uyu mushinga. Amakuru ni ubutaha, cyawe cyamwaye.